Ntacyo. Ubwire rero wasaza. Aha. Dore ibintu bibaye ahangaha, ibi byose niwe ubikoze. Wowe reka nigendere, usigarane ibintu byawe. Oya muzeka, nkubwire, nkubwire wa rusaza we, twavuganye. Nakubwiye ngo Nahoze nkubwira ngo urugo ntabwo ari urwawe, kugira ngo utangira kuzana bifate ibintu vuba ugende, utangira Fata ibiki se, vuba? kwizanaho. Ibyo bintu biri kumbwira, mba nkubwire muzehe. Amafaranga yanjye nta rugabo utayirwaza. Yame usigane boro zawe. Wazanye igare Uri ukagenda. kungurisha. Nyine jana igare Reka ugende. ndijyane nigendere rero, kuko none se Wowe jana igare ugende, jana. Reka ndijyane nigendere. Genda. Garuka sha, garuka, garuka we, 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 urajya he? Ariko ubu kuja he? Saza noneho mana yawe. Muze baye hano kurusha muze. Nenda uguhereza uburenganzira bwo kungurishiriza ibintu? Eh? Ndakubaza nindi. Nyine uyu muhungu. Ndakubaza n'iryo ndimi. Muze Ndakubaza. Twari mu bugure. Muze, gira vuba vuba we. Ariko mana. Gira, gira vuba vuba. Ariko mana. Oya. Mariko. Mbwira, gira vuba vuba. Nta mikino mfitanye nawe. Rwose. Narabishatse murya neza, gira Mbese vuba. wafashe telefone ya chéri wawe ra? Ibirenze ibyanjye. Wafashe Ndakubajije, gira vuba vuba. Andi. Ninde waguhaye Umva nkubwire rero uburenganzira bose, n'ikimenyimenyi njye ntabwo nari ndi igisambo. Wenda ugenda utanga itangazo muri karitsiye hose, barakubwira ko ngura ibintu Anda byawe phone ya ubwo. chéri Njye wawe. ntabwo ndi igisambo n'ikimenyimenyi. Andamwa. Muze, ndakubaza guhera none ahangaha, njye Rutinduka ndakwirukanye mu rugo rwanjye, sinzongere kukubaho. Ariko rero nta no n'itike. No, itike y'iki? Subirayo. Nta Vuba. n'itike. Subira iwanyu. Mvuze ngo iki? Sinzongere kukubona mu rugo rwanjye, n'inyuma y'igipangu cyanjye sinongere kukumva. Nta n'itike. Vuba vuba, vuba vuba. Hanyuma wowe Nanjye nyine wumvaga umusaza nk'uriya n'uburyo yambaye afite urugo nk'uru? Njye rwose rero Ndakubaza, oya, ndakubaza, ndakubaza. Njyewe uriya musaza yarampamagaye kuri phone mu minsi yashize, ahantu ngaba ngo basigaye ngo bajya mu kazi, nzaza ngame boro. Wenda niba usiko mubeshya, ushaka akamikorofone uhamagare hano muri karitsiye hose uri guhindura bakubwiye. Yaguhaye angahe? Hmm? Numbeshye, yaguhaye Ahubwo angahe? amafaranga Wamuhaye angahe wa? Amafaranga namuhaye yaransubiza. Wamuhaye angahe? Namuhaye amafaranga 5000. Wamuhaye 5000? Namuhaye 5000. Akajya gusubiza. Yansubize nigendere, nenda yaguramo agatabi birangira. Nyagusubize. None se kubera itaransubiza? Uretse nyagusubize. Udemera ko yansubiza, ureke mwana. Urayashaka? Urayashaka? Eh. Iyi telefone yohereza 50,000 nonaha direct, muhe imbabazi cyangwa se mutemamagara polisi bakujyane wa misiyo. Yereka. Turumvikana. Wirukanye igisambo. Gira vuba Njye ntabwo vuba, ndi gira igisambo. vuba vuba. Nizo polisi uri buzane, nizisanga ndi igisambo bagiye. Uretse gato, uretse gato, ntabwo wemera kuyampa. Ahubwo boss ni kuza. Oya, ntabwo wemera kuyampa. Kunshira n'agashaka. Oya, ntabwo wemera kuyampa. Ntabwo ndi igisambo, ntabwo nayaguhaye. Halo, halo, nyakubahwa general, hano hari ibisambo byanteye, mwakohereza rwose urwo rwego rw'ubugenzacyaha mukaza mukanebera zino misiri mukazijyana. None se rwose wahamagaye polisi? Mugire vuba rwose, muze mutware imbesiri, mumvanire igegera mu rugo rwanjye. Rekera, rekera. Gira vuba vuba. Oherezaho 50,000 direct. 50 bigenda gute se boss? Izi telefone mve mu rugo rwanjye nsange kunsahura. Akira, akira, sigana ibyo ngibyo. Kuramo n'inkweto, gira vuba. Inkweto? Kuramo inkweto. Boss, n'ubundi Ntacyo mvugana nawe, kuramo. N'ubundi izi nkweto nzikuyemo aha mu rugo, nta mahoro wazagira mu boss. Kuramo. Nta mahoro wazagira. Kuramo. Oya boss, nta Kuramo izi nkweto. Boss, Ako. Ako se wakitonze. Ubundi igihe ntabwo njya cyogoranya n'ibisambo, turumvikana? Njye ntabwo ndi igisambo, ariko igisambo we cyagucitse uri kukireba we kurikirana. Yego nyakubahwa, mwohereje CPC 7. Boss, iki? Sawa sawa, mubabwire bateguke. None se Kuramo boss izi nkweto, kuramo izi nkweto. Erega ntabwo naziguha. Kuramo inkweto. Nziguhe nyine nakumva. Gira vuba vuba, ntabyo mvugana nawe. Reka nziguhe. Urugo rwa Rutinduka ngo nka mbesire, nta soni? Ariko mwaribonye sha, ntabwo Rutinduka ari uko bansuzugura sha. Bose banza wumve. Nyoko akukubita nkakwica. Kuramo, gira vuba vuba, gira vuba vuba. Noneho nawe boss, ibintu biri gukora rwose Ambare. ntabwo ari sawa. Esire ako nkukubite. Ugira iki? Nkukubite. None se boss? Ngaho gira vuba vuba, sohoka, sohoka vuba vuba, sinzongera kukubona. Gira vuba vuba, sinyine ko kimeze. Rero twongeye turahuye hehe. Umva rero mubwire, agasuzuguro ufite Njyewe se? Nugakomezanya. Reka reka. Wapfa, uzaba wawize ikigoroba. Gute se? Ugiye kuba nka bariya banyirukanye, banyizeza ibitangaza, bakambwira ngo bazampa amafaranga. Byongeyeho na wa murima wanjye wandiganyaga ye. Ey, ujya guhingamo wari wasubirayo? Narahinze, nazanye abakozi, barahinze, twarateye. Nazongera kugufatira muri nka guca kabiri. Ha? Wabona udasubiriye. Hindi. Wabona udasubiriye. Ahubwo reba ukuntu kanuye amaso. Kuko urenze se, reba ararya bombo. We, we, we. N'abana. Ese gusaza si ugusahurwa? Reka ntubone guca ukanuye amaso, utombitse amabinga ngo ugiye ngo nanjye nuko. Wapi, witesheje agaciro muzehe, ukwiye kumera None neza. se niba ukunda kunywa ibindi bintu, nzewe nkaba ndi umusirimu, nkaba narya iryo bombo, wowe mu gihe utaribona? Oya, wowe witesheje agaciro ngarambe. Wowe muzehe, ibyawe byaramenyekanye ahantu hose, nta kizima ukora, mbese uri kugenda. Mbese wafashe ra nkaguhawe? Oya, jya, singiye guta igihe. Mba rero karasubirana yombi, renga renga nkumene, nzongera kukubona mu murima gwanje, fanya akazi na mere. Nimarengaga. Ibeshe se. Ntaharenze. Niko umeze, nta n'uwakuburanye. Kuko urenze. Karindagire. Eh, gakizwe, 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 nicyo cyagushobora ngaraho. Ukwiye gukizwa rwose, usigaye umeze nabi. Ako wanyweye. Njyewe? Ubu komanzi uramuzi? Ubu se wowe usa n'abatanyweye? Arega mujye muvanemo imbuto, ariko Ariko n'ubu wananyweye, biragaragara, njye ndabona wananyweye. Mba rero. Numva iki? Ninzongere guhura nawe mu nzira, kuko ubu uri kunururisha inuza umutima imimba. Oya, nzakigenda. Iki bihugu ni Kigali, nzakigenda. Ni icya Kagame, nzakigenda. Arindagire. Eh. Arindagire kabwera bwere. Eh, wawe wabwarabwara kukurusha ngara. Iki gihugu rwose uri kucyitwaramo nabi, kandi uzabona ingaruka. Genda wa macinya we. Genda gakizwa n'Imana yakuremye, nicyo nakuraga, nta kindi. Ntabwo bukeye utaje, nari ngiye kuza kukureba. Urugendo rwagenze amahoro se? Rwagenze amahoro. Nta ntambara gufitera? Nta mbaraga mfite ahubwo Imbaraga zabaye nkeya rwose. Waba wicaye se? Waba wicayeho, nta kibazo. None se aho wagiye ngo wasanze ngo bimeze bite? Shati ubundi wazagiye kongera. Yongera se n'ejo bundi bikaba byakemutse, n'ubundi ntabwo bizahora. Utari kumbaza se ukuntu kwa muganga byagiye? Ahubwo wambwira ukuntu byagenze nyine se, wasanze bihagaze bite? Nyine nagiye ndipimisha, banancisha mu cyuma, bambwira ko umwana nta kibazo afite nyine pe, ko nzanabyara neza. Nta gahungu se? Icyo Imana izampa nicyo nzakira, ntabwo ibyo byo niteka kubabaza. Nanjye nari nahangayitse nibaza impamvu zigize isaha utari waza. Nawe watinze ariko kuza kundeba. Ubwo ni butebuke. Mwese ntabwo uzi ukuntu mba mbangamiwe. Nese ko ntako bitakunda ngo mwakire. Ese we. Arihangana, nta kundi, tuzakira. Ese ngo umwana tuzabyara tuzamutandukira? Oya, ibyo ngibyo twaba twese tuzabipanga, nta riri yavutse wigira ikibazo. Atetse se? Nabisoje kare rwose, wowe wigira ikibazo. Ndaje nkugaburire, sibyo? Se ko mbona wihebye, bimeze bite? Shashe, mba ndi kwibuka igihe papa wawe nagaruka ukuntu bizagenda. Ceceka, ibyo bivuga. Kazaza vuba. Niyo mbona nibagiye kazagaruka koko. Uzi ko nabirose. Mbega imyaka, mbega imyaka, mbega imyaka, maguru garahiye, abasaza turagenda pe, ndemeye. Ninde wa nimero uzitirura? Ha? Abana birirwa bari gukinira, abahomora inzu, bahomora inzu. Iri buye ko ryabaga hano, indi warivanyaga mwana we, mwana, mwana. Ha? Nyagasani, wambwira ngo ninde usigaye waraje mu rugo rwanjye wandika garama kayisho? Komera, komera. Garama kayisho nagande. Iyi myenda ni umuntu waje hano ejo bundi nyine, arayihanika, atashye arayibagira. Ahubwo icara hano nkubwire ibintu Dore bimaze iminsi. urugendo, dore urugendo, dore urugendo. Cya mwana wanjye. Nanjye nasigaye amahoro. Muya n'akandare ngo nirutundika, yagatundika amabinga yakagiwe data yagiye. Ariko Iriya nyana yimbwiraga kuko umutima irakabwerabwera, irakaborebwa, irakarindagira ku musozi. Uriya muhungu ngo nirutunduka, yewe ahubwo nzafata igihe njye musengera pe. Uzi ibintu ankorera? Ibi ni ibiki ukuye noneho, papa? Ibi ni ibiki ukuye? Yendana na viziyo wa kintu ahubwo se. Twicare hano nkubwire bimaze iminsi biba mu rugo. Tube twicaye hano ku irembo ntaribo. Byaradogereye rero. Umva, byagenze neza. Umva umugongo we, ariko maze iminsi ndi kugenda, dore bampaye n'agakariso. Papa, ndumva nishimye kuba ugarutse. Nari maze iminsi nari mfite irungu mba njyenyine. Mba rero bitinduka siko afite umugore ufite sida. Ni mamo, mbese uramuzi? Ni wa mugabo wigeze kuza hano wabaga hepfo yo kwa Nyirinkwaya. Umwe uvuga ijwi rinini? Yeee, mwana ukanuye amaso, umusore Ndamureba. umeze ufite amajimbiri, ufite inyuma wagira ngo ni imbaho, ni uwo nguwo, wagira ngo baramubazishije, ariko se afite aranuka kube amaguru nta nubwo ajya. Mana yanjye, ndamutekereza nkumva aho mubonye namuconcomera. Nese papa, ugarutse mu rugo cyangwa uzasubirayo? Hmm? Ugarutse mu rugo cyangwa uzongera usubireyo? Aya makinyara, ngarutse. Ugarutse kuba hano mu rugo? Hano ni kwande? N'iwawe. None se urambaza ikikarindagira? Nyine nibazaga nimba ugarutse mu Ahubwo rugo. se ariko da ndamara muri iyi nzu ukwezi nava hano pe. Nese Ndamara hano ukwezi ndi gusengera irangegera, ariko ni gute umuntu akujana ikuzimu? Ese business wari wagiyemo irarangiye? Iyo arangiye nta nubwo nzongera kuva no guhinga bizarurera. Reka, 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 reka. Ntabwo nava aha, ahubwo ndaze nzenguruke mu nzu zanjye zose n'ibikoni byose no mu mahene, ngende nsengera inzu yanjye. Hari ibintu byinshi maze iminsi ndi Nta kwerekwa. kibazo kirimo rwose, kuzengurukamo si ngombwa, dushaka Rutinduka. twagenda. Yarambwiye ngo hano hari umurozi ujya uza hano saa 6 z'ijoro. Ntawe, nta muntu ujya uza hano kuva wagenda, nta muntu wigeze akata mu Nawe rugo. Nta nawe se muntu wigeze wa akata mu makenya we, nawe niba nta murozi uza hano nijoro, iyo uryamye urasohoka? Mwana we. Papa, ntugire ikibazo rwose, tugende uryame. Turi bureba ahantu hose. Sindi siko nigire mu nzu wa macinya we. Nyine nese ujya mu nzu ntabwo ndanahakubura ahubwo Ariko se njye natinya umwanda navuye he? Kacisha hakeyo. Karindwi. Nari maze kuhakarabira, ari kunyera. Kacisha hakeyo bite nkuhamagara uze mu nzu nyine. Nta kibazo. Kacisha hakeyo. Ngiye kureba amahene y'ibanze nanjye. Koko bavuga ngo iki? Biragoranye mama we. Tubona chéri wanjye, chéri se none uragannye hehera yaba yagiye kwahira? Niba bigende papa nasanga nta namuhishara. Yewe, yewe. Ishigogogo, ishigogo. Ruhaya! Dore Ruhaya. Ruhaya rero uracyanga kurya sha. Yewe mbiya, mbiya, mbiya. Dore acyagira ubwoba. Dore, dore, dore acyagira bwa bwoba. Ha? Uzakwita rutinduka mpemuki. Ko rutinduka wazamurogesha uramurinda ageze agatoragura amashashi. Ishigogogogogo. Ma. Ma. Ndi kanyaramanza, ndi kamarimari, ndakamara amagambo, ndi inyana y'inzungu, ndakanywera itabi ku mukondo. Ziracyagira ubwoba. Ishigogogogogogo. Mbiya, enda kugata. Yewe karinda geto arasobye. Wasobye ukazimarayo. Igihe ntabwo ntabwo wiyumva ko. Ntabwo naniyumva. Tebuka tebuka, uragenda gake aho ntabwo. Ese kandi noneho byagenze bite? Ese wimubuza amazi? Ntabwo ugenda gake. We ntabwo uzi ibyabaye wa mwana. Ese byagenze utambwira ko inzozi narose ari zo? Namubwiye papa araje. Kandi ukuntu umubonye nawe urabyumva nyine, sibyo? Tekereza vuba yaje, Ibyo dore ni musize iki? ku irembo, papa yaje. Mana yanjye, ubuse noneho ndajyayo? Oya, wigira ikibazo ahubwo Ngandebera nawe uno mu ruho wanshyizeho, none uri kumbwana ingendo. Wigira ikibazo, nzongera mugire inama ajye gushaka akandi kazi akora n'izindi bizinesi akina, bityo agende twongere ugaruke mu rugo. Urabona nyine ugiye urebye ahantu wihisha nyine, sibyo? Tugende njye uca hepfo yinuza y'igikundi, tubona kumanuka kuri wowe ube wihishiye, sibyo? Ubuze kunzi ko iyo njya ahantu hameze kuriya nigirira isereri, ukumva n'amarira. Ewe Mana we! Ndiyo kandesha kande ndaje kande ngera mu rugo mbazanira amazi. Nyura hano hirya mfure n'utwatsi.